Mugasenga. Mwaretse kwitwaza ngo amatorero arafunze. Zamuka ujya ahantu hemerewe gusengera, wiherere no mu nzu iwawe wajya mugasenga. Murareba njye ntagiye gusenga. Mwahagurutse mugasenga, mugakorera Imana, mukegerana n'Imana. Iki ni cyo gihe cyo kugira ngo abantu basenge. Iyi niyo minsi tugezemo myiza y'aho umukirisitu agomba kugaragara. Niba uri umunyamasengesho, ugomba gusenga, ugasengera ahantu hose hashoboka, ugasengera ahantu bishoboka ko usenga. Senga mwene data, haguruka dusenge, haguruka wegere Imana, haguruka, haguruka dusenge, haguruka dusenge. Waje tukajyana gusenga, waje tugasenga, ko gusenga ari ubuzima, ko gusenga ari imibereho. Wazanye icyifuzo cyawe tugasenga, wazanye icyifuzo cyawe tukajya mu nzu y'Imana, tugashaka ahantu hose ho gusengera. Dore iminsi aho igeze. Waje tugasenga, waje tugasenga ko ibibazo bikurembeje, ko ufite ibibazo byinshi. Waje tukihererana n'Imana, tugasenga, tukinginga Imana, tukareba ko hari icyo yadukorera, tugahamagara ijuru bikadutabara. Dore turi mu minsi igoranye, turi mu minsi ya nyuma, byahanuwe byasohoye. Waje tugasenga mwene data, haguruka, haguruka. Wavuye mu byo wari urimo, va mu bikurangaje, va ku byo uhanzeho amaso, haguruka uze dusenge. Gusenga biremewe, gusenga biremewe. Ikifunze ni amasengero n'ayo adakora neza. Ariko uyu munsi wowe haguruka uze tugire gute? Dusenge. Haguruka dusenge, uze duhamagare Imana. Vayo twinginga ijuru, vayo turebe Isumba byose, turebe ko hari icyo yadufasha muri ibi bihe. Dore ibihe byahanuwe birasohoye. Waje tugasenga, wahagurutse ukaza tugasenga. Turababwira ngo dusenge, mukigira mu byanyu, ariko ushatse wasenga. Muririmbyi yarabivuze, yaravuze ngo ushatse wasenga. Wasenze Imana, wasenze muri iki gihe, iki gihe kigoranye. Twafashe igihe cyo kugira ngo dusenge. Bibiliya, ijambo ry'Imana riratubwira ngo musenge mu buryo bwose bwo gusenga. Haguruka usenge mu buryo bwose bwo gusenga. Mwene data, wowe unkurikiye, vayo wifatanye nanjye. Jya muri comment umbwire icyakubujije kudasenga, umbwire imbogamizi. Nta mbogamizi n'imwe, nta kintu uzireguza. Igihe ni iki ngiki cyo kugira ngo twinginge Imana, kugira ngo dusenge, kuko turi mu bihe byahanuwe, turi mu bihe abahanuzi bahanuye. Eliya yarabihanuye, Mose yarabihanuye, yabibwiye ubwoko bwa Isiraheli. Ibi bihe byarahanuwe, tugeze mu gihe cyo gusenga. Abantu ntibakijya imbere y'Imana, ariko turakwinginze, waje imbere y'Imana ugasenga, ko gusenga byemewe, gusenga biremewe. Ubushize nababwiye ku ijambo ry'Imana, ndababwira ngo uruta urusengero ari kumwe namwe, uruta urusengero ari kumwe nanjye. N'aha ngaha naje gusenga. Mwene data, wowe ubabaye, mwene data, wowe urwaye, mwene data, wowe urwajije, wowe ufite ibibazo byaremereye, nawe nakuzamukanye, ariko nawe iherere ahantu uri, dufatikanye, dupfukame, twinginge Imana, dusengere ikibazo cyawe. Dore nazamuwe no kugira ngo musengere. Nawe zamura umutima wawe, uzamure kwizera, niturangiza dusenge. Dusenge nshuti yanjye, wowe unkurikiye, dusenge mu izina rya.